Bene data ndabaramukije mu izina rya Yesu. Amahoro y'umwami wacu Yesu Kristo abane namwe. Uyu ni umwanya mwiza wo kuganira namwe ijambo ry'Imana. Ni umwanya nkunda kuko iyo ngiriwe ubuntu nk'ubu n'Imana bwo guhabwa akanya nk'aka kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana, biranshimisha kuko ijambo ry'Imana ndarikunda. Ijambo ry'Imana ndarikunda kandi ndishishikariza n'abandi kurikunda kuko ijambo ry'Imana rirakomeye. Imana iriho kandi nyine ivugira mu ijambo ryayo. Ivugira mu ijambo ryayo, iri ni ijambo ryahumiswe nayo, ni ijambo rituyobora, ni ijambo ryayoboye abatubanjirije kandi bigenda neza. Ubwo rero ndarikunda. Noneho iyo mbonye n'umwanya nk'uyu wo kurisangiza bene data, nabyo biranshimisha. Nshimye Imana ari mu mutima wanjye ko yongeye kumpa aya mahirwe yo kuganira namwe ku ijambo ry'Imana. Reka dusenge. Imana ndagushimye ku umwanya mwiza, umwanya ukomeye w'ijambo ryawe wongeye kudushyitsamo. Uyu ni umwanya twubaha kuko ijambo ryawe rirakomeye. Ijambo ryawe rirakomeye kandi ririmo byinshi bitunga ubugingo bwacu. Iri jambo ryayoboye abatubanjirije kandi rigenda neza. Abaryumviye bagize iherezo ryiza kandi abarikeresheje nyine ibyabo byarangiye nabi. Uduhe kumvira ijambo ryawe no kurikunda no kugendana naryo. Tujye duhora tuguhesha icyubahiro Mwami mu byo dukora byose. Reka rero abazaryumvira ingiri Mwami rizabafashe kandi rizagira icyo ribungura Mwami wacu Yesu Kristo. Kubera ko ijambo ryawe ntabwo rimanukira ubusa, igihe cyose haba hari intego itumye rimanuka. Kubera kuba wabirebye Mwami ukabona ko hari uwo rigomba gukiza, ubwo wenda kwinyize kugira ngo iri jambo Mwami ugiye kunyuza muganira n'ubwoko bwawe rizagire imitima ya benshi rikiza kandi rizagire imitima ya benshi rikugaruraho Mwami, kubera ko icyo ugushaka nuko imitima y'abantu ikugarukira. Njyewe rero mbigikoresha wowe uvuge, nciye bugufi Mwami kugira ngo icyubahiro cyose kibe icyawe. Byose mbisabye mu izina ryawe Yesu, amen. Ijambo Imana yampaye uyu munsi turarisoma mu Bagalatiya igiceri cya gatandatu, turahera ku murongo wa karindwi tugeze ku murongo wa cumi. Abagalatiya gatandatu murongo wa karindwi, reka dusome mu izina rya Yesu. Ntimuyobe, Imana ntinegurizwa izuru, kuko ibyo umuntu abiba ari byo asarura. Ubibira umubiri we muri uwo mubiri azasaruramo kubora, ariko ubibira umwuka muri uwo mwuka azasaruramo ubugingo buhoraho. Twe gucogora gukora neza, kuko igihe nigisohora tuzasarura nitutagwa isari. Nuko rero tugirire bose neza uko tubonye uburyo, ariko cyane cyane ab'inzu y'abizera. Iri ni ijambo ry'Imana. Mu by'ukuri ya menshi mwari murizi, ariko nk'uko nyine ijambo ry'Imana ari ibyo kurya, iyo rigarutse nyine haba hari ikindi Imana ishaka kutubwira. Ijambo ry'Imana rirakomeye. Uyu ni umugaragu w'Imana Pawulo, yari arimo nyine yabwira Abagalatiya nk'uko twabyumvise. Pawulo yari umukozi w'Imana. Pawulo yari umukozi w'Imana ushimwa. Pawulo yari umukozi w'Imana ukorera Imana mu buryo bufatika. Pawulo yari umuntu wahamagawe, umuhamagaro udasanzwe. Imana yamukuye ahantu hakomeye. Pawulo yari afite ishyaka, ariko mbere yari afite ishyaka ritari ishyaka ryo mu buryo bwiza, ariko yibwiraga ko arimo gukora ibyiza kubera ko yicaga Abakristo. We yumvaga ko Abakristo bagomba kwicwa kubera ko baje kuvanga hari ibintu, kubera ko atemeraga Kristo, yemeraga Imana, agendera ku mihango y'Abayuda, ku mategeko, ku nuko. Noneho rero atemera Yesu, ahubwo ari mu batoteza abemera Yesu. Nuko abatambyi bakuru, abanyamadini bakamuha n'inzandiko zose zo kujya kwica Abakristo. Ariko Yesu amurebye abona afite ishyaka ryinshi cyane, kubera ko ibyo yahagurukaga gukora nyine yabikoranaga umurava,
akabikorana imbaraga kandi akabikorana ukwemera kwe, akabikora nyine rwose yabishyize mu mutima we wose. Yesu rero umukozi w'umuhanga amwitegereje aravuga ati, ariko iri shyaka rya Sawuli, imbere yitwaga Sawuli, iri shyaka rya Sawuli naribyaza umusaruro. Yesu aramuhindura, Imana ishimwe. Ni ukuvuga ngo Yesu ahindura abantu. Yesu ni we uhindura ibyanze guhinduka, Imana ishimwe. Yesu afite ububasha bwo guhindura ibyanze guhinduka. Yesu afite ububasha bwo guhindura umuntu akamugira igikoresho cye. Areba Sawuli ishyaka afite n'umurava no kumvira, kubera ko nyine yumviraga bamuyobora, bamubwira bati jya hakagenda, bamubwira bati genda ukore gutya akabikora. Aha Yesu arabireba ati, wowe nzakugira igikoresho cyanjye. Aba aramuhinduye, aramubonekera agiye i Damasiko kwica Abakristo, aramutungura, aramuhindura. Amaze kumuhindura, rya shyaka yari afite mu bibi niko navuga, noneho arikoresha akora ibyiza. Arari kuba kangahe akora ibyiza. Yumvira Yesu amwumviye, agira ishyaka ryo kumukorera arigize, amwizera, amwizeye kubera ko yari yahuye nawe. Uyu ni Pawulo rero arimo arabwira Abagalatiya abahugura, kubera ko icyo yari ashinzwe ni ukuvuga ubutumwa bwiza, icyo yari ashinzwe ni ukuvuga Yesu ari we, icyo yari ashinzwe ni uguhugura abantu, ni uguhugura Abakristo. Noneho avuye muri wa murongo wo kubatoteza no kubica, agiye mu murongo mwiza wo kubahugura no kubereka inzira nziza. Imana ishimwe. Aha rero arimo arahugura Abagalatiya. Ahubwo ati, ntimuyobe, Imana ntinegurizwa izuru, kuko ibyo umuntu abiba ari byo asarura. Amagambo akomeye cyane, amagambo akomeye cyane kandi y'ubwenge. Ibyo umuntu abiba nibyo asarura, kandi koko no mu buryo busanzwe ibyo bibye nibyo usarura. Ibi by'amasaka usarura amasaka, biteye ibishyimbo usarura ibishyimbo, iyo uteye imigozi y'ibijumba usarura ibijumba. Imana itugire neza. Iyo uteye ibiti by'imyumbati usarura imyumbati. Ibyo umuntu abiba nibyo asarura, ariko ahangaha ni mu buryo bw'umwuka, ntabwo ari mu buryo bw'imyaka isanzwe abantu babiba. Ujya ni mu buryo bw'umwuka, ibyo umutima wawe ubiba, ibyo umutima wawe ugambirira, ibyo umutima wawe utekereza, ibyo ukora, ibyo ukorera abantu, ibyo ukorera bene so, ibyo ubiba, ibyo usarura. Ahantu tuhumve neza kuko harakomeye, harakomeye kubera ko abantu nyine hari ibintu babiba burya. Hari ibintu babiba. Niba utabiba ibyiza ubiba ibibi, ni ikibazo gikomeye. Niba muri we hatarimo ishyaka ry'ibyiza ngo ukore ibyiza, ukora ibibi. Ugira ngo se hari hagati na hagati, oya. Niba udakora ibyiza ngo ubibe ibyiza ubibe amahoro, ubibe ibibi. Ni ukuvuga ngo umutima wawe nawe urabizi neza, niba hatarimo ibyiza mu mutima wawe, niba hatarimo urukundo harimo urwango, niba hatarimo gukora imirimo myiza harimo gukora imirimo mibi. Kuko igihe cyose umuntu aba akora, nta muntu wicaye. Igihe cyose umuntu aba akora niko turemye. Ahubwo ni ukuvuga ngo dukora ibiki? Urakora ibiki mu gihe cya none? Uhugiye mu biki? Ni ibiki bikuraje ishinga? Urimo urakora iki? Imana idusobanurire. Niba utarimo gukora ibyiza urimo urakora ibibi. Umuntu ahora akora niko umuntu aremye. Imana itugirire neza. Ibyo umuntu akora rero, ibyo umuntu abiba, aha ngaha nyine Pawulo ari guhugura Abagalatiya ati, ibyo umuntu abiba nibyo asarura. Niba ubiba ubiba ibyiza, ukabiba urukundo, ukabiba amahoro, imirimo myiza, ibyo nibyo usarura. Ukabiba ubutumwa bwiza bw'amahoro, ibyo nibyo usarura. Ariko niba ubiba inzangano, ukabiba amacakubiri, ukabiba ubugome, ukabiba ubugambanyi, ibyo nibyo usarura. Imana idufashe.
Imana itugirire neza, iri jambo rirakomeye. Ibyo umuntu abiba ibyo asarura ni ijambo rikomeye. None se hari uwifuza gusarura ibibi? Nyamara umuntu yifuza gusarura ibyiza, reka mbabwire, umuntu akeneye gukundwa, umuntu akeneye amahoro, umuntu akeneye umutekano, umuntu akeneye ibintu byiza. Ariko se nibyo biba? Niba mbishaka se nibyo mbiba? Niba nkeneye amahoro, nkaba nkeneye umutekano, nkaba nkeneye gutuza, nkaba nkeneye ko abantu bampa amahoro, nkaba nkeneye ko abantu bamvuga neza, nkaba nkeneye ko abantu bankunda, ese nibyo mbiba njyewe? Imana idufashe kandi Imana idusobanurire, kuko iri jambo rirakomeye. Byaba bibabaje cyangwa se naba nibeshya, niba muri kamere yanjye mbayeho mbuza abandi amahoro, mbayeho nangana, mbayeho ntukana, mbayeho ngambana, mbayeho muri njye numva nanze abantu, mfite ubugome, kandi noneho nkajya nicara nkimeza neza, nkumva nkeneye gukundwa, nkumva nkeneye kuvugwa neza, nkumva ndashaka amahoro, nkumva ndashaka umutuzo, ntabwo byakunda. Niki jambo ry'Imana hano rishaka kuvuga? Ntabwo byakunda. None se ndagira amahoro gute kandi nyabuza abandi? None se ndishima gute kandi mbabaza abandi? Imana idusobanurire. None se ndatekana gute, ndagira umutekano gute kandi nkubuza abandi? None se ndashaka kuvugwa neza gute kandi mvuga abandi nabi? Si ikibazo? Imana idufashe. Ni ukuvuga ngo ibyo umuntu abiba nibyo asarura. Iri jambo ririmo isomo rikomeye cyane, ririmo isomo rikomeye cyane, kuko ubundi muri kamere muntu nta n'uwanga ibyiza. Umuntu akunda ibyiza, umuntu aba yumva yakwambara umwenda mwiza, umuntu aba yumva yasa neza, umuntu aba yumva yakungwa, yagira inshuti nyinshi, yagira abamwifuriza ibyiza, yagira abamuha, yagira abamusura, yagira bamubwira ko bamukunda, bamubwira ko bamushima, bashima ibikorwa bye. Ni uko umuntu ameze. Ariko noneho hano ijambo ry'Imana riratubwiye ngo niba ibyo bintu byifuza, gerageza nawe kubiha abandi. Niba ushaka ko bagushima, nawe ugira gushima. Niba ushaka amahoro, nawe yatangi. Niba ushaka gukundwa, kunda abandi. Imana idufashe. Biranasobanutse. Ibyo umuntu abiba nibyo asarura. Ubibira umubiri we muri uwo mubiri azasaruramo kubora. Kubibira mu mubiri ni kwa kwikunda. Kwikunda ukumva mu by'ukuri urifuza ibintu ariko utifuriza abandi, urikunda. Umva nta cyiza kiri muri wowe, niko navuga. Niba nikunda ibintu byose byaba ibyanjye, abandi ntacyo bavuze kuri njye, aho ndi kubibira mu mubiri. Kubera ko abandi bose nabafashe nk'abatariho, icyo ni ikibazo gikomeye cyane. Iyi ni ikintu Imana yanga. Kumva ko ibintu byose ari wowe, kumva wabaho neza, kumva watunga, ugatunga n'ibitari ibyawe, kumva warya, ukarya n'ibitari ibyawe, kandi abandi bashonje, kumva wakwirinda n'urugo rwawe, ukumva rwose nta n'uwabakoraho, kandi wowe uri guteza umutekano muke ahandi, uri kubibira mu mubiri kandi uzasarura nabi. Ijambo rero riri kutwigisha ko tugomba kubiba mu mwuka,
kubibira mu mwuka rero ni ugukora neza kuko umwuka ashaka ibyiza umwuka adusaba gukora ibyiza kwifuriza abandi amahoro kubakunda kubifuriza ibyiza kubashyigikira uko ushaka ko bakugirira nawe akaba ari kugirira abandi niko ijambo ry'Imana rivuga uko mushaka ko abantu babagirira ariko namwe mubagirira iri jambo ndanaritinya cyane kuko ntabwo abantu turyubahiriza icyo ushaka ko abantu bagukorera nawe kibakorere biragoye ariko birashoboka umuntu atekereje neza kandi se wenda ushaka kumbaza uti ntabwo ibintu byose abantu bashaka ko bakorera nabishobora birashoboka koko ariko nawe ntabwo wakora icyo udashoboye nta nubwo Imana ikubaza icyo udafite buri Imana ni nziza Imana ni nziza ni umukozi w'umuhanga ntabwo itubaza ibyo tudafite oya burya ntabwo Imana itubaza ibyo tudafite kubera ko Imana ireba mu mutima Imana iratuzi izi ibyo dufite izi n'ibyo dutunze izi n'ibyo tubitse izi n'ibyo dutekereza byose irabizi ntabwo rero Imana yagusaba gukorera abantu ibintu nawe bidashoboka oya ntabwo Imana iteye gutyo ntabwo itubaza ibyo tudafite nta nubwo idusaba gukunda abandi twiretse ahubwo ngo dukunde abandi nk'uko twikunda ikunde ariko ukunde n'abandi ntabwo Imana yagusaba gukunda abandi wowe ngo wiyange uya kunda abandi nk'uko wikunda nta kibazo ntabwo Imana igusaba ibyo udafite gira urukundo banze wikunde rwose wiyite umere neza ariko ukunde n'abandi ukunde bagenzi bawe Imana idufashe kandi Imana itwigishe Imana itwigishe kubiba mu mwuka ngo twe gucogora gukora neza niko kubiba mu mwuka twe gucogora gukora neza kuko igihe n'igisohora tuzasarura nitutagwa isari mirimo myiza gukora neza twe gucogora gukora neza iri ni ijambo ry'Imana twe gucogora gukora neza nitutagwa isari tuzasarura ni kwa kubibira mu mwuka tugasarura iby'umwuka ni kwa guha abantu imigisha natwe tugasarura imigisha umuntu umwe muri Afurika yigeze avuga ngo impamvu bihugu byateye imbere ibihugu bikomeye nyine ngo byatewe n'imigisha basabirwa urabona nka misiyoneri bagendaga muri Afurika bavuga ubutumwa bakora ibikorwa by'urukundo abanyafurika cyokora bazi kuvuga ngo Imana iguhe umugisha batega ibiganza ubundi bakavuga ngo Imana iguhe umugisha ariko aho kugira ngo barekure batange ntibikunde cyane ariko ni ukuvuga ngo ijambo rivuga ngo Imana iguhe umugisha kugira ngo ijambo rikomeye abamisiyoneri bakoze umurimo mwiza abantu bakajya basabira imigisha kandi koko Imana irumva ikayibaha ni ukuvuga ngo ijambo ry'Imana hano riratubwiye ngo twige gukora neza tudacogora kubera ko nitutagwa isari tuzasarura ni ukuvuga ngo nitutarambirwa nitutabivamo nitudacogora nitutanamuka tuzasarura Imana itwigishe ngo nuko rero tugirire bose neza uko tubonye uburyo ariko cyane cyane ab'inzu y'abizera izi ni inama za Pawulo yari mwabwira Abagalatiya Pawulo yabyaje abantu benshi ubutumwa Pawulo yari afite amatorero henshi none akagenda abahugura abwirijwe n'umwuka w'Imana ahangaha ari kubabwira ati mwebwe uko umuntu ashobojwe agirire neza bose ariko cyane cyane abo mu nzu y'abizera cyane cyane abo mufatanyije umurimo w'Imana cyane cyane abo mufatanyije urugendo rujya mu ijuru cyane cyane
abakristo bene data, abakristo bagenzi bawe ubazirikane. Ariko bene data bijya bibabaza Imana cyane, kandi tujya tubibona iyo abantu bari gutanga ubuhamya bw'ibyo banyuramo cyangwa ibyo baciyemo, kandi bari mu itorero, mu matorero akomeye, amatorero afite uburyo, amatorero abantu bayifite, ariko ukabona umuntu ari gutanga ubuhamya bw'ibyo yanyuzemo kandi ari kumwe na bene se, ukavuga se hari igihe umuntu yibaza se biriya bintu byarabaye, ese umuntu yabayeho kuriya umwaka wose urashira, imyaka ibiri, imyaka itatu ari mu rusengero ari kumwe na bene se, ese birashoboka? Okay, mu ruhande rumwe birashoboka, Imana yabyemeye ko bikubaho, ifite icyo ishaka kwigisha, birashoboka, ndabyemera, wenda mutanyumva nabi, birashoboka. Ariko nanone ku rundi ruhande ukibaza uti se ni gute umuntu yabana n'inzara imyaka itatu, imyaka ine atambaye, ari kumwe n'abantu kandi aterana nabo, cyangwa se aramuririmbye mugenzi wabo, wahatekereza nanone ukumva harimo akabazo. Okay, wenda n'imitekerereze yanjye, ariko nawe utekereje wakumva harimo akabazo, ni gute umuntu abana n'abantu mu rusengero yambara umwenda umwe, umwaka ugashira ari kumwe n'abantu bamwe ari n'abadozi b'imyenda, abandi ari n'abayifite nyinshi cyane, ntibabone ko yafite umwenda umwe adahindura, ukumva biragutangaje, kandi nawe n'ubitekerezo ugasanga bitangaje. Kandi mwese musenga muri mu mwuka, murara ku gikumba musenga, murafata amasengesho y'imitatu musenga, umuntu afite icyo cyifuzo cy'imyenda munsengera Imana inyambike, namwe mwabiba nuko mugasenga Imana imwambike. Ni ikibazo Imana yarikwiye kuduhishurira, ikaduha andi maso areba tukamenya icyo gukora, kuko Pawulo hano arimo arahugura Abagalatiya ati ntimucogore gukora neza, ntimucogore kuko nimutagwa isari muzasarura, kandi mugerageze mukorere bose mutarobanura mugiye bose neza, ariko cyane cyane abo muri kumwe, abo musengana, kubera ko naryo ni ivuga butumwa, kuko umuturanyi wa wa muntu burara usonza, nabona mwamugezeho mukamugaburira mukamwambikaza ngo atari koko, nanjye ndajya gusenga. Ibyo byarakoraga kera pe, abantu bagakora icyo bita, twabyitaga urupendo, gusurana, tugasura abakene, byari ibintu byiza, byavugaga ubutumwa cyane. Aha rero Pawulo nibyo yabwiraga Abagalatiya, ababwira ati mwige gukora neza mudacogora, mugirirane neza, mugirire abantu bose neza, cyane cyane muhere kuba muri kumwe, kuba musengana, kuba mugendana, kuba muturanye, abo ngabo ari bo muheraho cyane cyane, kuko nimutagwa isari muzasarura. Ni inyigisho nziza, njye nazikunze kuko imirimo myiza niyo izaduherekeza, imirimo myiza niyo itubeshejeho. Ubu impamvu turiho ni uko hari imirimo myiza twaremewe tugomba gukora, ibyo rero ntukabyirengagize. Niba waramenye Yesu, niba uri umukristu, niba usenga, niba uzi agaciro k'amaraso ya Yesu, ntacyo bitwaye. Niba uzi ako gaciro, iga gukora neza udacogora, korera neza bose, cyane cyane abo muri kumwe, reka bivuge gutya, muri kumwe ku ishuri, burya abanyeshuri ntabwo banganya ubushobozi, abo muri kumwe rero bagirire neza abo n'ababikeneye, burya no mu rusengero nabivuze, abo muri kumwe hari abagukeneye, yewe no mu tuzi ushobora gukorana n'umuntu ariko akaba afite ibibazo biruta ibyawe, ukamufasha kandi murakorana, bibaho rwose, ushobora kuba ukorana n'umuntu mu by'ukuri akeneye ubundi bufasha. Nanjye nk'urugero, mushobora kuba mukora ahantu muri abamama, ariko wenda wowe ufite amahirwe kuko ufite umutware, wenda ufite akazi murishoboye, ariko n'umumama mugenzi wawe mukorana wenda aribana, nta mutware afite, kandi wenda afite abana, urumva akeneye ubufasha bwawe. Ni urugero nagira ngo mbahe ko n'uwo mukorana wamufasha, ntabwo ari igitangaza.
nawe wamufasha kandi mukorana. Aha ngaha rero Pawulo yari umugabo mwiza ufite impuguro uzuye umwuka w'Imana, ahugura abantu neza, Imana nayo ikamukunda ikamushyigikira. Yakoze umurimo neza, yakoze umurimo neza, Pawulo yakoze umurimo w'Imana neza. Izi nzandiko ziradufasha natwe, urabona yahuguraga Abagalatiya ariko natwe biri kuduhugura. Yahuguraga amatorero, ibyo yabwiraga amatorero hirya no hino, uko umwuka w'Imana yamubwiraga akavuga, yavuze agakora ingendo asura amatorero ababwiriza avuga. Pawulo yakoze umurimo w'Imana neza kandi inyigisho ze ziradufasha na n'uyu munsi. Na n'uyu munsi ziradufasha, nizo ziri kutwigisha, nizo zituyoboye. Twige gukora neza bene data, twige gukora neza tudacogora, dufasha abantu tutarobanura. Kandi Imana izajya ibiduhembera, Imana izajya iduha umugisha, Imana izajya iduteza intambwe. Kenshi iyo ukunda gutanga, Imana iguha ibyo utanga. Icyo narakibonye, iyo ukunda gutanga, Imana iguha ibyo utanga. Iyo ukunda gushima Imana, Imana iguha ibyo ushima, narabibonye. Iyo ukunda gushima Imana kenshi, ku gato na kanini, Imana iguha ibyo ushima, ikuremera amashimwe. Twige gushima Imana, twige kunyurwa. Imana yacu ni nziza. Bene data, Imana ibahe umugisha. Izari impuguro z'ijambo ry'Imana. Tugeze ikirenge mu cya Pawulo. Yarabwirije, yakoze umurimo w'intangarugero. Ubutumwa bwe nibwo turi kugenda tubwirwa natwe kandi bukadufasha. Bene data, Imana ibahe umugisha nko gukunda ijambo ry'Imana no kurikurikira, no kurikurikiza, kuko iri ni ryo muyobozi wacu. Reka dusenge. Mana, turagushimye kubw'ijambo ryiza utubwiye, ni ijambo rikomeye. Ibyo umuntu abiba nibyo azasarura, ni ijambo rikomeye. Utwigishe Mana kubiba neza, utwigishe kubiba ingeso nziza, imirimo myiza, tubibe mu mwuka, kuko nitutagwa isari tuzasarura. Urakoze Mana, utwambike imbaraga zo kuyoborwa n'ijambo ry'Imana, utwambike umwuka wera atuyobore, atuganisha heza. Urakoze rero kubwira ijambo, reka rizafashe benshi kandi izina ryawe rizarusheho guhabwa icyubahiro. Byose mbisabye mu izina rya Yesu. Amen, amen.